Amatwi, ikibondo cyanjye. Dore ubu ngubu maze gukura, reka nkwibwirire ibyo nkubwira aha, ntuzabyibagirwe, bizagufasha mu buzima bwawe. Kibondo, uramenye cyo mwana wanjye, ngaho ntega amatwi. Abantu b'isi turarushya. Ubona umuntu anyuza yiruka n'imodoka, ukabona undi ahanyuze yiruka n'amaguru, bikakuyobera uti: "Mbese barajya he?" Bareke bagende, kibondo cyanjye, uzaba uhamenya. Cyo mwana wanjye, ngaho ntega amatwi. Abantu b'isi turarushya. Ubona umuntu afite amamodoka, afite amazu, nyamara ukumva avuga yiganyira ngo arakennye, ukumva arabeshya. Burya ntababeshya, ahubwo ni uko ubukire bwo ku isi ntawe ubugeraho. Cyo mwana wanjye, ngaho ntega amatwi. Abantu b'isi turarushya. Kubona umugabo afite abagore batatu, bane, nyamara akarenga akajya gusenyera mugenzi we, bakaba batanu cyangwa se barindwi, ibyo byose biterwa no kwifuza. Kibondo, uramenye cyo mwana wanjye, ngaho ntega amatwi. Abantu b'isi turarushya. Iyo wumva ngo kanakazirana na mugenzi we, ntibaba babuze icyo bapfa nyamara cyoroheje, ntukabyivangemo, jya unyura iruhande. Urwango rw'iyi si, kibondo cyanjye, ntiwarushobora. Cyo mwana wanjye, ngaho ntega amatwi. Abantu b'iyi si turarushya. Ujye wumva bike kandi uvuge bike, mwana wanjye. Ujye urora bike kandi ntukagire amatsiko. Ikindi, ukundane, ntugahemuke. Ibyo byose nubigeraho, mwana, uzaba umugabo. Cyo mwana wanjye, nguhaye umurage, ibi nkubwira urajya ubyibuka. Nujya ubona ubabaye, ntukamwirengagize, yaba uwawe cyangwa se uw'abandi, jya umumenya, jya ukorera Imana kandi urashishoze, kuko nawe ntiwamenya icyo iminsi yakuzigamiye. Cyo mwana wanjye, nguhaye umurage, ibi nkubwira urajya ubyibuka. Uzabana n'abantu beza, mwana, cyangwa babi, urajye wirinda bazajya bakoshya ubamenye. Jya wanga umugayo kandi urabintwari, nawe ubundi, mwana wanjye, iyi si ntabwo wayishobora. Cyo mwana wanjye, nguhaye umurage, ibi nkubwira urajya ubyibuka. Cyo mwana wanjye, ngaho ntega amatwi. Abantu b'isi turarushya. Cyo mwana wanjye, nguhaye umurage, ibi nkubwira urajya ubyibuka. Cyo. Dore umwana wanjye, nguhaye umurage. Ibi nkubwiye urajya ubyibuka. Cyo mwana wanjye, ngaho ntega amatwi. Abantu b'iyi si turarushya.